singa bakintu biri abintu babitekereje gute wana abasore b'abanyarwanda wababereye role model nubona kanyu mpamagare kuri WhatsApp ni ya nimero ntago nayihinduye woni hakimi baramusemurira si turi muri visite rwa uyu nawe rero yagize ati twishimiye cyane kubamenyesha kashirafu hakimi yagizwe umuyobozi w'umuryango witwa World Stingy Men Association of Rwanda of Rwanda turabimushimiye rero kuri appointment kandi tumwishimiye ikaze mu mirimo ye detail nyinshi zirebana ni appointment nako kazi yahawe zizaba ziza ubutaha smart uyu rero ngo ni Stingy Men Association of Rwanda stingy ubwo ni iki ni n'abagabo batarekura Hakimi ni ibyo ariko rero nubwo abantu babireba ibya Hakimi nahoze nda mu mateka noneho reka turebe opposite ya Hakimi urebe icyo bitanga abantu baragaritswe urumva mpereza kati nzanira turebe twibukiranya histoire y'umuntu witwa Emmanuel Bue Emmanuel Bue aho muramureba kuba turi kumwe kuri YouTube ari kumwe n'uwahoze ari umugore we n'umubiri gikazi Emmanuel Bue waruhagaze miliyoni 20 z'amapound sinamadorari cyangwa se n'ibindi byose uyu nguyu mukutiga no kutagira ibiki umugore we yazanye abanyamategeko we mbere yo gushakana musinyisha bumvikana ko umutungo we wose wandikwa ku mugore igihe kigeze uyu nguyu yatangiye kumanuka yatangiye kujya mu gukina muri za Turukiya n'imvune zimusimburanwaho n'ibiki umugore ati umugabo ntago akitwara neza haba mu rugo n'ahandi hose ubutane dore ntitunabana kini iyo bigwa n'ibiki abana babona gake n'ibiki rwose n'ubundi ntacyo bamariye ubutane ubutane kandi ubu ntago ari ubutane nsangira mutungo n'ubutane bugana ku ufite ubushobozi bwo kurera abana kandi usanzwe ari nyiri umutungo dore abana ninge ubatwara na 50% ise yagahawe uye agiye gufungwa n'abanyamategeko y'abanyamategeko babona yasinyiye ko umutungo wose ari uw'umugore ibyo bagasangiye 50% 50% bita bijya kubana kuko abana bagize bari mu kigero cyo gutwarwa n'umugore umugore ajyana 100% trust me uyu yarazengurutse za Arsenal nahe hose naho yakiniye muri za Cote d'Ivoire n'ibiki byose bamukorera chapeau uyu yagiye hanze arabivuga ati kambayeho kariyeri birarangiye ubukene n'iki ubutindi buza kuri Manuel Ebue niba ariwe rero wahaye inspiration uriya mu byukuri washatse nakiri umwana kuko afite imyaka 20 n'inu uyu mugore bari bamaranye imyaka 7 byumvikane ko bashakanye afite 17 Hakimi yarabirebye wa mubyeyi we cyane wagaragaraga basomana mu gikombe cy'isi niwe byose byanditse n'umushahara akamuvuna sumwe na Mbappe buriya ko bagendana Okay. Mvuno sumwe na Mbappe kumona badatandukana. Papa yese akumbona n'ibintu byo kwiyangaja nabitinyaho. Ngo ibya Hakimi. Aha naha nimo ndahona ubutumwa ngo Hakimi wacu na za unyinshi. Nyinshi cyane. Nabanje gukeka ko bitabayeho ari bya bintu by'abakubaganya. No. It really happened. Ofeti turi kuri anecdote nagira ngo wenda abantu basobanukirwe. Ni gute wabana n'umuntu akatunga inzu akayandikaho kuri nyina atunga imodoka akayandikaho kuri nyina isi umugore yari ikigoryi cyatabibonye abantu bamenye ikintu anecdote yagenze Hakimi asinya contrat ya mbere nyina ni umujera ni manager mu mategeko wanditsemo ko azajya ikipe yose izajya imwangaje izajya itanga 80% by'umushahara we kuri konti ya nyina 20% kuri konti y'umwana ibyo ntagareke ipe gusa nyine amasezerano yose yagira amasezerano yose yagira niyo yaba ari byo kwamamaza n'ibiki byose nuba ngo amasezerano ye oya shehe coach iyi anekdote yigendemo neza yee kuyangana bavumve neza eh
ibya Hakimi n'amasezerano ye yose uko iyo nyandiko y'ubutange bw'umutungo imeze ibya Hakimi byose n'amasezerano ye yose bishyirwa ku izina rya nyina umuhagarariye ingingo irimo ikavuga ngo ariko nyina agomba guhita genera Hakimi ibimutunga kuri ayo masezerano yose bihwanye na 20% nyina ategetswe aya nayo 20% uri muvuga ayabona ari uko Hakimi yasabye atayasabye ntategeko rigonga nyina katabimuhaye ariko mu kugira ngo ayo masezerano yemerwe mu mategeko amategeko ntago ari impumyi arabanza akareba ngo ko byose ubigabye wowe uzatungwa n'iki aho niho bashyizemo iyo clause yo kuvuga rero ko nyina ategetswe kumugenera 20% ariko 20% bashyiramo anecdote iyo Hakimi abimusabye ndabona tutameranye neza n'umugore we yagumanye iyo atanabimusabye kubw'izo mpamvu costs zose yishyura n'ibyo ngibyo trust me nizi n'esurangwa ya 20% atarageye asubirayo uko tansu yazamukaga mu nizi wewe yagumanye nizi karita z'amafaranga izi karita zikora aka kanyenye iza Hakimi ziri ku mazina ya nyina yatawe yakikare kuko hari abakinyi benshi abagore baba nako veni ntiyagiraga mu rugo veni niyo yamuha iyayimusabye none se ubundi none Hakimi nta nayo imusaba kubera ko umutungo mu buryo bw'ifaranga n'ibiki byose bifateka n'iki n'umugore Hakimi inkiko zasanze umugore ahubwo mu bana agomba gutunga umwana wa mbere agomba gutunga ni Hakimi umwana w'umukene n'umutindi bikomeye umugabo n'uryo twe akarya n'utw'abandi umugore ubwo ngo yari yagiye azingagiye kwiyongera imitungo uwo Hakimi turimo tuvuga ahagaze ubu ngubu ibigera ku 186 none se amasezerano ye n'ibiki bakorana bakora ariko umugore wifitiye nyi bakora ubukwe none se basezerana umugore yo konti ntigeze arebaho basezeranye ivangamutungo ivangamutungo ariko ubwo Hakimi ku mutungo we ni 20% afite burya umutungo afite Hakimi afite umutungo Hakimi afite w'amayero 3,326 icyo gihe mu gusangira umutungo ubwo ntacyo turaza gusangira ibyo ufite nanjye ibyo mfite nta kibazo 336 bacemo kabiri ariko nawe nize zawe 5 uzana nabo bacemo kabiri hari ikintu kimwe we mfite nari mpagurije gusobanura bafite abana bangahe iski bari babyara bafitanye abana se I doubt ubwo yagiye kubaza barambwiye ati nta kintu gihari ikintu gihari nari nteruriyeho nuko niba hembwa miliyoni ariko akaba automatiquement asigarana mu 200 800 bikajya kuri nyina iyo desamiri ni menshi ku buryo abaha comfort umugore ntarealizinge ko arundi mutungo wundi utagera mu rugo ntaga bimenya kuko avakansi zose ashaka muri iyo desa n'ubundi zirimo ibintu bya rikse byose ni birimo none ya za extra zindi zijya kwa nyina bafitanye abana babiri babiri amen na naimu ntago bigeze wabimenya kuko nubundi asigara tekereza asigara abaha comfort ihagije itaratumye umugore abimenya kuko iyo umugore yaza kubimenya kare nawe ari guhindura undi muvuno mubare uranze asa abakinyi benshi bagiye bagira ibibazo nk'ibyo abagore babo bakabarya amafaranga ni nacyo gituma bya benshi abakinyi usanga atabagore basezeranye bafite usanga bitaba kompanyi benshi ntabwo bagenda kwiyangaje ngo baje gusinya ibyo basinya kubera bazi yuko hari abantu imbere yabo umugore mugira na mariage mu mwaka umwe agashaka ko mugabura ibyo wakora imyaka byarabaye kuri Michel Barake yamaranye n'umugore niba ari duza arabakope copine bibanira kwa konda abanyaburayi bibanira girlfriend boyfriend umwaka bakozemo mariage bahise bakora divorce aha be Cristiano nagira mariage ashwe si compagne bose batinya ivyo aha uyu mugore wasanzwe ari umukinnyi w'amafilime mu Espanyol tubutsa kwa Kimena we no mu Espanyol
barero w'imyaka 36 na Hakimi wa 24 ayo yakuye muri ubwo busitari bwe n'ibiki byose niyo wakabuye niyo bagiye oya Hakimi nk'umuntu w'umugabo akamemaza azamusonera ati yatware yagira gute uwo yego yagiye gusaba divorce yari yamusone azapasona nayo umugore cyanye barahijeje acha aho none ntago yababaye umugabo ari n'ikindi ndakongeraho Hakimi azamurekere mu bakubwira ngo havutse verbe Hakimize iyo nane anecdote iyo anecdote yarinyuzemo rero ni imwe muri trends dufite ahangaha bavandimwe